Showbiz News Rwanda. Umubyinnyi w'inararibonye Ishimwe Thierry uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga nka Titi Brown yashyize akadomo ku byavugwa kutandukana rye na niyo nkuru uzwi nka Nyambo Jessica, avuga ko nta kibazo bafitanye, ko ubushuti bwabo bukomeje kuramba nubwo hari amafoto n'amashusho yagiye akurwaho ku mbuga nkoranyambaga kandi bakaba barahagaritse kugenda bakurana bya hato na hato. Ariko najya nkubaze koko izi Titi Brown yavuze hari ukuri kwabyo guhari? Ese biba yari byo wabyakira ute, wabifata ute? Gutangira mu ntangiriro za 2025 Mutarama, inkuru zitandukanye zatangiye gucicikana zemeza ko aba bombi bashobora kuba baratandukanye, byongereyeho ko buri umwe yakuye amafoto n'ibindi bimenyetso byagaragazaga ubusabane bwabo ku mbuga nkoranyambaga, ibintu byatijwe umurindi no kuba batakiboneka bari kumwe mu ruhamwe. Nubwo bameze bityo, Nyambo Jessica ubwo yigeze kuvuga ko nta kibazo afitanye na Titi Brown, avuga ko bagikundana no gukunda mu buryo bw'inshuti za hafi. Ati turacyakundana nk'inshuti z'ukuri. Hari rero n'ubutumwa butandukanye bwagiye busangizwa ku mbuga nkoranyambaga burimo ubwagaragazaga urukundo n'ishimwe rikomeye hagati yabo. Kuwa mbere Nzeri 2024 Nyambo yanditse ku munsi w'isabukuru ya Titi Brown agira ati umurikira ubuzima bwanjye kandi uri umugisha kuri njye rwose, nta kibazo batabyumva bo baramutse bagufite nibwo babyumva besto, ukwiye gukundwa buri munsi, isabukuru nziza besto nkunda. Naho kwa 19 Mata 2024 Titi Brown nawe yanditse agira ati kuba iruhande rwawe, kuganira nawe, nshobora kuba ndi umusore ufite amahirwe mu isanzwe ryose kugira umuntu utangaje mu buzima bwanjye nkawe. Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru, Titi Brown yavuze ko ibyabaye byari bya social media gusa, aho bombi bagiye babitekerezaho bakemeza ko ari ngombwa gukura amafoto n'amashusho yabo kuri izo mbuga kugira ngo birinde igitutu cy'abantu n'amarangamutima atari ngombwa, kubera ko murabizi cyane abantu barajudginga bitewe n'ibyo bari kubona. Nanone yakomeje agira ati hari igihe bigera bitewe n'ibintu muba muri kunyuramo abantu, igitutu cyangwa se ikindi, mukavuga mutireka tugire ibintu byacu dukura kuri social media. Nuko byagenzeho muri rusange duhitamo kubikuraho, ariko urukundo rwo rurahari cyahari, turacyakundana. Yongeye ati ariko muri rusange ni inshuti nziza kandi nta kintu kigeze kiba hagati yanjye nawe. Ibyabaye nibyo ku mbuga nkoranyambaga abantu barabikomeje, ariko nta cyabaye pe, turakundana, aracyari best wanjye. Titi Brown yavuze ko Nyambo ari umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye mu buzima bwe, by'umwihariko mu rugendo rwe rwo kwiyubaka, ndetse ko ibyo atazigera bifata nk'ibisanzwe. Ati ni umukobwa wanyubakiye byinshi, uko abantu babivuga siko bimeze, dufitanye ubucuti bwihariye njye nawe, nta cyadutandukanye. Titi Brown yavuze ko Nyambo yamubereye inshuti nziza kandi uyu munsi umubano wabo ukomeje kurandaranda. Ikindi kandi kuva mu myaka 2 ishize Titi na Nyambo bavuzwe mu rukundo biratinda bigenda biba ibintu byinshi cyane. Anavuga ko kandi yemeranije na Nyambo gukura ku mbuga nkoranyambaga ibijyanye n'urukundo rwabo, akaba ari nayo mpamvu tubibona nyine byarangiye bitya. Guko rero uko bimeze hagati y'uyu nguyu Titi Brown ndetse na Nyambo, nkivuga kuri aba basore batoya cyane, hari n'uwo bita Afrique muramuzi cyane, yaririmbye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, yaririmbye Agatunda, aririmba nyinshi cyane, Rompe, kuri ngo bafite indirimbo bita Sana. Iyi ni indirimbo akoze nyuma yuko hari amaze iminsi havugwa inkuru z'uko ngo yari yaragiye mu igororo bitewe n'ibiyobyabwenge, ariko we yagarutse asobanura ukuri kubivugwa, avuga yuko ibi bintu nta kuri kubirimo. We mu magambo yagize ati ni ikiganiro yajyanye na MA Empire, sinzi imbuto yakibonye cyangwa imbuto yakibonye, we yaragiye yagaragaje yuko burya kuba yaragiye akamara igihe yego yagiye ahura n'umuganga pe, bari abaganga nyine ba therapist bavura ibintu byo nyine bijyanye n'imitekerereze, ariko avuga yuko kuba yahura n'umuganga bitavuze kujya indera. Rero we cyangwa se kujya no mu igororo n'ahandi, we yari afite umuganga umukurikirana, akaba ari nayo mpamvu nyine byaba ataragaragaraga. Ariko nanone ku rundi ruhande akomoza ku kuba bitewe n'uko indirimbo ze zasibwe kuri YouTube, cyangwa se bitewe n'umuntu wamumanagingaga, bishobora kuba ari byo byamuteye icyo nakita nka depression yamara guhura nayo agasa nkaho ari ibintu
bimubangamiye cyane. Amakuru yavugwa avuga yuko nyuma yo guhura n'iyo depression yagiye kwiyahuza ibiyobyabwenge. Nyuma yo kwiyahuza ibiyobyabwenge rero biza kuba ngombwa ko arajya muri Rehab bakaba babimukuramo, ariko yavuze ko atigeze ajya, yafashe igihe nyine cyo kwitekerezaho areba ibimubayeho arisunganya, nyuma rero agaruka n'indirimbo nziza yitwa Cyane. Ubwo rero ku bantu bibazaga bati Afrique yari amaze iminsi ari he, nuko yari yagiye nyine akaba atuje gusa, ubundi ngo nta kibazo yigeze agira, niko wabivuga. Ubwo ukuri nawe uratekereza urebe ushake ukuri kwawe. Hanyuma nyuma yuko atandukanye n'uwo bakoranaga bigatuma indirimbo ze hafi yazo zisibwa kuri chaîne ya YouTube, Afrique yemeje ko nubwo byamubaje bikanamugora kubyakira, ubu ikimuhangayikisha ari ukuzishyira ku nshya aherutse gufungurwa YouTube channel. Ibi rero umuhanzi yabigarutseho nanone mu kiganiro ajyanye n'abanyamakuru, aho yemeje ko indirimbo ze zasibwe kubera kutumvikana n'uwo bakoranaga ari ufite ubushobozi kuri chaîne ya YouTube yanyuzagaho ibihangano. Mu magambo yagize ati kugira amaginga ya simba nshaka kubigarukaho, chaîne ya YouTube yari umutungo we, amahitamo ye sinayaveba, agomba guhitamo uko abishaka. Ibyo yakoze byari nyine byari binahagije, nanjye ibyo nakorewe nibyo narabyakiriye, njye ubu natangiye inzira yanjye kandi ndamwifuriza amahirwe masa. Afrique rero avuga ko bababajwe no kubona ibihangano yakoze mu myaka 5 amaze mu muziki bisibiwe icyarimwe. Ahamya ko kugeza ubu ikimuhangayikisha ari ukongera kwisunganya kurusha gutinda ku byarangije kuba. Ku rundi ruhande ariko Afrique uhamya ko nubwo uwo bakoranaga yatwaye chaîne ya YouTube yanyuzagaho ibihangano bye akanabisayishije abakunzi be ko agiye kubishyira ku nshya yafunguye mu minsi ishize, ari nayo iriho indirimbo yise Cyane. Indirimbo Cyane rero nimwe mu zigize album ye ya mbere agiye gukora yitwa Twin Stay cyangwa se Into Stay. Afrique yitegura gusohora iyi album mu minsi iri imbere, akaba azashyira hanze iyi album. Ariko nanone ngo hari andi makuru yavuzwe yuko ngo yaba yarateye inda abagore 3. Nyuma rero yavugwa mu nkuru zo guterera rimwe inda abagore 3, Afrique yavuze ko abamushinja ibyo batumye bigeraho n'umubyeyi we amusaba kuba yabikora nibura inkuru ikajya ivugirwa. Ku mwaka ushize 2024 amakuru yavuzwe cyane kuri Afrique by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga yamushinjaga kuba afite abagore 3 yaterereye rimwe inda. Ati nanjye byangiragaho, simba mu Rwanda, sinkoresha imbuga nkoranyambaga, nkibaza niba koko ntahaba nimba nta imbuga nkoranyambaga nkoresha, ariko buriya na byiza kuba bambonamo ubwo bushobozi. Afrique rero uhamya ko atazi ikintu abavuga ibi baba bagendeyeho, abashimira kuba bamubonamo ubwo bushobozi ndetse ko ubwo byageraga ku mubyeyi we byamubaje cyane. Ati byagezaho na mama arampamagara arambwira ati ubundi wowe bimeze bite, wowe barakubeshyera ejo bakongera akakubeshyera, ubundi wabikoze bikagenda uko byakaye. Cyakora mama we ngo yabaga ari ugutebya kuko arabizi ko n'ubundi ari ibintu bidashoboka. Afrique rero wemeje ko nta mwana afite, ko ibyavugwa byose byaturukaga mu bafana ariko atigeze abe umwanya munini. Uyu muhanzi rero aherutse gushyira hanze indirimbo ye yise Cyane ibanjirije izindi ziri kuri album ye yise Into Stay. As I was saying, in Showbiz News Rwanda, ukore subscribe kugira ngo utazajya ucikwa umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, nge nitwa Fred Rizzi, shout out. Showbiz News Rwanda.